sabes que se gaya mahanga ya jahiganwa kumagare. Come on, come see all the hills of Africa, bicycle riding, everybody's watching. Irushanwari da sounds very gera munara zose. Umuchino, umuchino wa magare, wa magare. Irushanwa, irushanwa tu. We really gotta have fun. You don't really wanna miss out. Muchino wa magare, irushanwa, irushanwa tu. Abasiganwa b'ibihugu bitandukanye bahurira mu gihugu cyatubyaye. Basiganwa banareba ubwiza bwabwo, bahaba bareba ibirori nyabyo. Muri Afurika no hirya yo, ikurikiranwa kuri interineti na za televiziyo. Igamije guteza imbere ibyo siganwa mu Rwanda no ku isi. Abifitemo impano nk'iyo nimucikwe n'ababyinshi. Mahugu
agace ka karindwi ka Tour du Rwanda gasojwe mu kanya gato cyane gasorejwe hano ikayonza kakaba gasojwe ikipe ya Israel Premier League yongiye kwerekana ko ari ikipe ikomeye ko ari ikipe yaje no mwaka wa 2024 ifite icyashaka gukora twivuze ko iyo ikipe ya Israel Premier League niyo ikipe yabaye ya mbere itumiwe hano muri Tour du Rwanda nk'ikipe ya World Tour ariko kuvugwa ngo bari bataragerageza kugira ikintu bakora kuko na etape baherukaga gutwara na etape bari baratwaye muri 2019 ubwo umunyakolombia Avila yitwaraga ariko urabona ko uno mwaka baje uti baje gute icyambere nuko umukinnyi waje gutwara gacha ku uyu munsi kavuye hariya mu rukomo kaza hano ikayonze rometeje 58 byose yabaye umunya Israheli ukinnyi no kipe akaba ari Itamar Aynon akaba yageze hano ari uwa mbere yageze igare hano bwa mbere gusa akaba atena etape ya mbere atwaye muri Tour du Rwanda uno mwaka akaba yarukaga gutwara etape yavuye muhanga yerekeza ku butaka butagatifu inyaruguru ikindi cyakabire uretse kuba Itamar yongeye gutwara etape ya kabiri muri Tour du Rwanda nuko ino kipe ya Premier League nagomanye mayo jaune mbere yuko hakirwa umunsi wa nyuma Tour du Rwanda cyane cyane ko umwongereza Peter Jospin yongiye kugumana mayo jaune bikaba bivuze ko ku munsi wejo biraza gusaba akazi gakomeye ku makipe asigaye cyane cyane nk'ikipe ya Astana FC umukinnyi wa kabiri cyo kimwe n'ikipe ya Juno munya Colombia Lestropo Jonathan bivuze ko rero biraze gusaba ibintu byinshi cyane kugira ngo iro kipe zira Premier League ibe yatakaza amayo jaune ariko amahirwe menshi nuko ino kipe yagumana amayo jaune ibyo byose byenda kwereka ko ino kipe uno mwaka yaje ije ahangaha tugiye turi kumwe n'abagenzi bacu batandukanye ndabona Migo Saddam Migo akaba ari umwe mu bakurikirana umukino w'amagare nawe akaba yari hano yakurikiranye kano gace na gace wabonye gute muri rusange urakoze cyane na mbere yuko batangira gukina ni etape navuga ko ni ndende ariko yoroshye donc ikinika mu buryo bwo igare rya kihuta kora ko urebye izindi etape kuno zari zimeze ubona ko etape zari zigoye cyane zimwe imisozi ishinze ariko iyi ngiyi ntabwo yari imisozi myinshi icyo byasabaga byari ugucunganwa na peloton ndetse na breakaway ukirinda ko hajyamo gap ndende nono ikipe zifite abasprinteri baremereye zikaza gukora mu birometero 10 bya nyuma wabibonye rero nk'uyo Itamar Aynon urebye sprint yakoze ikibeho kandi ari sprint yavaga mu musozi wareba nanga ukuntu hari yateye ukabona ko muri mu buryo bw'amatake bakoraga niyo boherezaga cyane ubona ko rero ni Israel Premier League navuga ko ifite umukinnyi uje ibisabwa byose muri sprint kubera ko ubonye ko mayetape yose andi yabanje nyuma yo kuva ikibeho ubonye ko nta kintu yigeze akora rero ngo iki kijyanye n'imisozi kiramugora ko ni mu sprinteri wuzuye uje ibyangombwa ku buryo ngaho rwose kuba Premier League rafite maillot jaune bajo bari bambaye donc baratwaye stage bafite maillot jaune bafite hagati ya abakompetitor babo nka Barcelona harimo amasegonda guhera kuri 58 kuzamura ubona ko kuba bari bafite umukinnyi n'ubundi uza gutwa uza gufatira agakomeza kugendana na break harimo gap noya ubona ko n'undi byari kumvuriza kubera ko nabagenzi be bakinana mu ikipe ubona ko ni ikipe icyuzuye ndumva bakiyuzuye batanu bari bakiri muri peloton n'ubundi ubona ko ya leta peye nk'umuntu utarigeze agira ibindi asabwa mu etape zakurikiye ya kibeho ubona ko ni etape navuga ko ikipe ya Israel Premier League bayimanaginze neza ariko mu kuyimanaginga neza usuka n'imakipe atayimanaginze neza ubwo bo bari bafite n'uno ya karite ya nyuma iza kubafasha muri metero 10 bya nyuma harakoze cyane Migo Saddam akavuga ati Israel Premier League yongiye kwigaragaza cyangwa se kuzamura urwego uko rugaragara urwego rusa nkaho rugiye hejuru ugeranyije nuko ba andi makipe ari muri no siganwa yatangiye ariko ikindi abantu bibaza hano turi kumwe na mugenzi wacu nawe akaba yitwa Peter kuva kuri Flash abantu bari bibaza bati hari ikipe yatangiye ifite nk'aho wakwita amashagaga ikipe ya Sudal Quick Step none mu minsi ibiri ya nyuma iragiye bigenze gute dukuze hari igihe mu isiganwa nk'iri ngiri buri wese ngira ngo bafite imibare ibyo twaganiraga n'abantu batandukanye ngira ngo yanabigarutseho ku munsi w'ejo mani zabaye Eric avuga ati na ama ekipe 19 yitabiriye buri kipe yaje ifite ubushobozi bwo yaritwara nabwo twibazaga tuti kuki umunyarwanda adataba yatwara agace byibuze ariko urabona ko buri kipe yose yaje yiteguye kugira ngo irebe niba yatwara aka gace bivuze ko rero uko umunsi ugenda uhita niko amakipe amwe n'amwe arimo nayitabire ku nshuro ya mbere agenda amenyera isiganwa so bivuze ko kuri iyi ekipe yatangiye yitwara neza inatwereka amashaka ko ishobora kuba yakora akantu ariho ngaho byagiye bigabanyukira ku cyizere cyayo ndetse no kuba yakomeza gutwara ama etape no kuba yenda yakora ibihe byiza muri isiganwa tunavugisha ko kuka radio yongeye kuba umunyarwanda waje imbere ku rutonde rusange uyu munsi ku munsi w'ejo kuri radio tuvuga navugaga ko abigoye cyane isiganwa n'uwo amakipe agoye amakipe akomeye yo ku mugabane w'Uburayi n'uyu munsi niko byagenze
So umunsi watugoye cyane koko nyine twageze muri bitatu nyine bamwe batangira kugwa nyine turi kubyegana kugira ngo tujye gutsinda nyine byatugoye uyu munsi kuko nyine hari anashushe cyane anatambika kandi urumva nyine buri ekipe yose ishaka gukura kugira ngo ibone stage uyu munsi abantu baje ngo kubera iki nta bakinnyi twabonye bagiye muri breakaway yakiri kare b'abanyarwanda uyu munsi ubuze breakaway nta kintu cyari maze kuko ubundi bari barayifata katuzi ngo barayifatane barabagiye kuko nyine abantu batambika ubundi barakontrola bakavuga ati gato turinde amajwi none nyine tugire aho nkatwe turi mu bihe bya hafi nyine ntabwo bavuga kugira kugenda breakaway wapi ushaka kugenda breakaway nyine bagati bagukura muri top 20 bagati uvamo umunsi w'ejo none imisozi biragenda gute mufite gahunda yihe noneho gukina kuri etape ya nyuma abanyarwanda byibura bizere ko nk'uko kugeza kuri umwe kuba ino turi yaba kabiri n'icyo kimwe niyo etape yonyine u Rwanda rwatwaye wende ejo byakwisubiramo ya bishobora kwisubiramo ko nyine kuko ejo ahantu h'imboraga nyine kuzamuka ntabwo tuzasoza nyine hamanuka kandi hazamuka nako turizeye ko dushobora kuzabikora arakoze cyane rero Caladio ubwo hasigaye ni uko nk'uko abivuze etape yo ku munsi w'ejo izaba ikinirwa mu mujyi wa Kigali ni etape irimo yiganjemo ahantu hazamuka henshi aho abasiganwa baba bazaca muri ya mihanda ya Norvège bazamukiye hariya ku giti cy'inyoni hanyuma bakazamuka kandi na hariya kuri mu Kigali na bazabanzenguka i Kigali iriya etape by'umwihariko icyo abantu bagomba kumenya ni uko ariyo etape izanakinirwamo shampiyona y'isi izakinwa mu mwaka wa 2025 niyo etape izaba ikinirwamo ubwo asigaye rero abanyarwanda ku munsi w'ejo muzabe muri mu mihanda muri benshi mushyikiye abanyarwanda turi ko hari etape by'ibiri imwe twakwegukana naho ubundi gahunda za Tour du Rwanda 2024 kuri IG Sports muzakomeza kuzikurikirana haba kuri social media haba ndetse n'andi hose hatandukanye turahabaye ku bwanyu igamije guteza imbere ibyo siganwa mu Rwanda.